Byinshi cyane uba ukwiye kutamenya ku mafilime agiye atandukanye ndetse aba yarasohotse hirya no hino. Rero njye ndongeye ndagarutse. Rero hari hashize igihe ntaboneka, rero niyo mpamvu mbabwiye ati ntabwo ngomeza gucika imbaraga, nzakomeza kugenda mbaha ibihangano bigiye bitandukanye. Akenshi na kenshi murabizi ko nagiye mbabwira ku mafilime agiye atandukanye, noneho ndongeye ndagarutse mu zindi filime zigiye zitandukanye. Ushobora kuba wararebye Magadera, ukareba n'izindi filime nyinshi cyane ndetse na za Kirishi, ibyo byose ni filime twagiye tubakorera. Ariko se iyi filime Bahubali yo imeze bite? Iyi ni filime yakunzwe cyane kandi ku isi yose, abantu batuye isi bose bakayikunda cyane bitewe n'uko yari irimo ibintu by'imbaraga kandi hakaba harimo ama emotion menshi cyane, ibi ngibi bikaba ari byo byatumye abatuye isi bayikunda cyane. Rero kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro cyangwa documentaire za filime ziba zigiye zitandukanye tuba tugiye gukora. Iyi filime rero niyo tugiye gukoraho, rero ntuve ku murongo, tugiye kubona muri iki kiganiro aracyari Kwizera Jean de Dieu. Ibi ngibi cyane biba bitandukanye ndetse bikabasha kuba byahesha ba nyiricyubahiro bagiye basohora izi filime tukabaha respect. Aba bantu rero tuba tugomba kubaho bitewe n'uko baba baravunitse cyane kugira ngo izi filime zibashe kuba zagera ku isi yose. Bahubali ni filime yatwaye amadolari arenga miliyoni 556, ariko igiye kugaruza amadolari se cyangwa nk'ayo ibungutseho yinjiza biliyoni 2.5. Urumva iyi ni filime yakunzwe cyane kandi bivugwa ko kandi yasohowe mu myaka yo hasi. Iyi filime rero bivugwa ko mu mwaka wa 2014 iyi filime aribwo yatangiye kuba yasohoka. Rero abantu benshi cyane batangiye kugenda bayikunda kugeza n'aho tugeze muri 2026, abantu benshi cyane bakaba bagitegereje ibindi bice. Ese hari amakuru ahari yuko iyi filime yaba ikiri gusohoka? Nibyo koko. Izi filime bitewe n'uko iyo bari kuzitegura cyane bisaba kuba bafata imyaka myinshi cyane barimo bazigaho. Umwaka umwe ushobora kuba ari uwo kwandika uko bizagenda, umwaka wa kabiri akaba ari uwo gushootinga, umwaka wa gatatu akaba ari uwo kweditinga. Kandi ikindi ntabwo biba bivuze yuko ko iyi filime izahita isohoka aka kanya. Bisaba yuko ko bazagenda baca no mu zindi nzego zigiye zitandukanye kugira ngo zibemerere ko iyi filime yasohoka. Kuko filime nyinshi cyane ziba zirimo ubwicanyi bwinshi, biba ngombwa yuko ko hari n'ibyo bazagenda baka uburenganzira muri leta kugira ngo bitazabangama cyane. Kandi iyo bari kuzishootinga uzarebe akenshi na kenshi bakorera mu mihanda igiye itandukanye ndetse n'ahandi hantu. Rero biba ngombwa yuko ko bazagenda baka uburenganzira. Niyo mpamvu filime rero nka mwene nka ziriya zishobora kugenda zikamara nk'imyaka nk'itatu, itanu, itandatu, irindwi itari yasohoka bikakugora. Rero iyi filime rero ngiye kukubwira ibigwi yanditse hano ku isi kandi nawe urasanga muri abo bantu urimo. Iyi filime niba wigeze kuyireba cyane ntabwo wigeze ugira agahinda, andika muri comment uvuga ati nta emotion nagize bitewe n'uko itaryoheye cyane. Ese ku mugese cyangwa ku bindi bintu bitandukanye aho ntabwo yakuryoheye? Ni byiza. Iyi filime rero ni nziza cyane kubera ko yuko iyi filime ndetse ingeri zose zirayireba ndetse n'abasaza n'abakecuru bakayishimira cyane. Akenshi na kenshi rero Bahubali niba waramurebye aba ari umuntu urwanira kwishyira kwizana se cyangwa guhanganira ubwami yavukiyemo. Akenshi na kenshi ubona ko aba ahanganye se nk'uwo bita mukuru we se cyangwa petit frere. Rero aba ni abantu baba bahanganiye ubwami, ubona koko kandi ko bataba banavuka ku babyeyi bamwe, niyo mpamvu baba basa nk'aho bahanganyeho cyane. Rero biba ngombwa ko umwe muri bo azahitana se kugira ngo abashe kuba yakimika ubwami, ariko nyine Bahubali umaze kubimenya rero ubwo ishyingirwa nubwo iba itangiye kwamamaza ku nzego zombi. Niba wabonye akenshi na kenshi hari ubundi bwami buba buri ku ruhande buba bushaka kuzatera ubwami bwa Bahubali. Niba warabibonye rero ko bamuca nka buriya bwami nko bita Baradevu, akagenda akajya kwifatanya n'izindi ngabo guhanga. Ariko ni ukuvuga ati uyu mugabo ni umwicanyi cyane Bahubali, arwana nabo mpaka bose abarangije nubwo ahasiga ubuzima bikarangira apfuye. Rero iyi ni filime rero yanditse ibigwi cyane kandi isiga iteye emotion y'abantu benshi cyane, abantu bakomeza kugenda bayikunda na n'ubu abatuye isi bakaba bakiri kuyisubiramo bayireba. Ndetse n'abasobanuzi bitewe n'uko abasobanuzi bagiye bayisobanura hambere batayisobanuye neza, abandi basobanuzi barimo baragenda bayisubiramo ikabasha kuba yaryoha. Rero ngibyo rero ibya Bahubali, iyi ni filime rero yakunzwe ku isi kandi na n'ubu ikaba ikiri gukundwa cyane. Ese niba wishimiye iki kiganiro ni byiza cyane, urumva ushobora kuba wakanda ku ibuto ya subscribe ugakora no ku nzogera kugira ngo tubane muri iki kiganiro. Reka nkubwire ati naho ubutaha.